Giovanni Mahoro. Ubusanzwe ninjye mubona muri iki kiganiro uyu munsi wa none, ariko uyu nawe imyaka yatambutse yakoze by'umwihariko akora iki kiganiro. Yakoze kuri Radio Salusi. Benshi mwakunze kandi mukumbuye ijwi rye. Iki ni kimwe mu biganiro yadusigiye. Imana ikomeze kumuhiruka ridashira. Ni umwanya w'ikiganiro hambere hanze. Tubahaye ikaze. National Geographic ni shene ya televiziyo ikora ibyegeranyo ku bushakashatsi cyane cyane bujyanye n'ubumenyi bw'isi ndetse n'amateka. Umwaka w'2023 hari icyegeranyo cyatambutse kuri iyi shene kivuga kuri mpande eshatu za Bermuda. Nyamara icyatangaje abakibonye ni uko muri icyegeranyo hatigeze hagaragazwamo ibitangaza bibera muri ziriya mpande eshatu za Bermuda. Ibi bitandukanye cyane n'uko izi mpande eshatu zifatwa na bamwe mu bahanga hirya no hino ku isi. Waba warabonye amafilimi yakozwe kuri Bermuda? Waba se warabonye inkuru zanditswe kuri Bermuda? Yewe waba waranabonye ibyegeranyo byakozwe kuri iki gice? Gusa icyo mpamya ni uko ibyo wamenye byose kuri Bermuda byaguteye ubwoba, ndetse ukibaza uko ahantu hateye, ukanibaza niba koko ibyo bavuga kuri iki gice ari ukuri koko. Mu kiganiro mbere cya none turareba aho iki gice giherereye, bimwe mu byacyanditsweho ndetse na bimwe mu bikoresho bivugwa ko byahuriye nta kimenyetso kigaragara cyateye iribura. Turanareba na bumwe mu bushakashatsi bwakozwe kuri Bermuda. Ubwo nanjye Giovanni Mahoro nkagusaba nti ntukureho urushinge, iyi ni Radio Salusi. Bermuda Triangle mu cyongereza, Triangle de Bermuda mu gifaransa. Ubwo tugenekereje mu kinyarwanda ni mpande eshatu za Bermuda. Mu kiganiro cyacu cya none munyemerere bakunzi koko ahantu tuyite mpande eshatu za Bermuda. Urubuga rw'amateka rwitwa history.navy.mil rusobanura ko mpande eshatu za Bermuda ari igice cyashushanyijwe n'abashakashatsi. Ni ukuvuga ko kitagaragara iyo kigezemo kuko kiri mu mazi. History.navy.mil rukomeza ruvuga ko izi mpande eshatu zitazwi ziherereye mu nyanja nini ya Atlantika, ni mu majyepfo ashyira uburasirazuba bw'inkombe za Leta Zunze za Amerika. Kuko izina ryazo ribivuga, zitwa mpande eshatu. Zikaba zifite inguni eshatu zifite aho zifatiye. Inguni ya mbere twavuga ko iherereye mu majyaruguru ashyira uburasirazuba bw'izi mpande eshatu, ifatiye ku birwa bya Bermuda. Indi nguni iherereye mu majyepfo ashyira uburasirazuba bw'izi mpande eshatu, ikaba ifatiye mujyi wa San Juan uri mu birwa bya Puerto Rico. Naho inguni ya gatatu iherereye mu burengerazuba bw'izi mpande eshatu, ikaba ifatiye ku cyambu cya Miami kiri mu mujyi wa Miami ku mwigimbakirwa wa Florida, ni muri leta ya Florida muri Leta Zunze za Amerika. Mpande eshatu za Bermuda ziri ku buso buri hagati ya kilometero kare miliyoni imwe n'ibihumbi magana atatu na kilometero kare miliyoni eshatu n'ibihumbi magana cyenda, ni rwagati mu nyanja ya Atlantika. Izina mpande eshatu za Bermuda rikaba ryavuye ku birwa by'Ubwongereza byitwa Bermuda, biherereye mu nyanja ya Atlantika ugana mu burasirazuba bwa Leta Zunze za Amerika. Ikibazo kibazwa na benshi ni iki: ese ni ukubera iki izi mpande eshatu za Bermuda zashushanyijwe ndetse zikandikwaho byinshi? Ntukureho urushinge. Kugeza ubu nubwo mpande eshatu za Bermuda zivugwa ndetse zanavuzwe cyane zikanakorwaho ubushakashatsi, ntabwo zizwe. Ikigo cya Leta Zunze za Amerika gishinzwe kwita amazina no gucukumbura byinshi mu bijyanye n'ubumenyi bw'isi, United States Board on Geographic Names BGN, cyo cyatangaje ko kitazi mpande eshatu za Bermuda, ndetse ngo nikiremeza iri zina rya Bermuda Triangle nk'izina rizwi ku rwego mpuzamahanga. Ibi byaje gushimangirwa n'igice cy'ingabo za Leta Zunze za Amerika zirwanira mu mazi US Navy, aho bavuze ko mpande eshatu za Bermuda zitabaho. Nyamara wakwibaza impamvu ki mpande eshatu za Bermuda zavuzwe cyangwa zanabayeho? Ikiganiro ni hambere hanze. Munyemere noneho twinjire mu mateka ya mpande eshatu za Bermuda. Mwibuke kandi ko tubakunda. Ubundi iki gice cya mpande eshatu za Bermuda cyatangiye kumenyekana kuva ubwo byavugwaga ko hari amato n'indege bihurira muri aka gace, ndetse ngo ntihanagaragare impamvu nyakuri yatumye aya mato n'indege bikora impanuka. Inkuru yanditswe bwa mbere kuri mpande eshatu za Bermuda yanditswe tariki 17 z'ukwa cyenda umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na 50 n'ikinyamakuru Miami Herald cyo muri Leta Zunze za Amerika. Umunyamakuru Edward Van Winkle Jones akaba yaravugaga ko hari ibura ridasanzwe ry'amato hafi y'ibirwa bya Bermuda. Nyuma y'imyaka ibiri iyi nkuru itangajwe, hari mu igihumbi kimwe magana cyenda 52, indi nkuru yaje gusohoka mu kinyamakuru Fate cyandika ku bintu bidasanzwe cyo muri Leta Zunze za Amerika. Yari ifite umutwe ugira uti:
mystery@ourbackdoor bivuga ngo ibidasanzwe by'inyanja hafi yaho dutuye. Iyi nkuru ngufi yanditswe na George X Saint yavugaga ku ibura ry'amato n'indege byaburiye muri gice cya mpande eshatu za Bermuda. Harimo ibura ryamenyekanye cyane ry'itsinda ry'indege eshanu z'intambara ryiswe Flight 19 cyangwa iguruka rya 19, byavuzwe ko ryaburiye hejuru ya mpande eshatu za Bermuda. Inkuru ya Saint yabaye iya mbere yavuze ku ibura rya ziriya ndege eshanu. Inkuru ijyanye n'ibura ry'izi ndege z'intambara yongeye kumvikana mu binyamakuru mu kwezi kwa kane ku mwaka w'1962. Ni mu kinyamakuru American Region Magazine. Umwanditsi wacyo Aaron Weckert yavuze ko mbere y'uko ziriya ndege eshanu zibura, hari ubutumwa bw'umukuru w'abari bazitwaye bwageze ku irindiro by'igisirikare cy'Abanyamerika biri muri Florida aho zari zahagurutse. Yagiraga ati: "Twinjiye mu mazi y'umweru, mbese nta kigenda. Nta nubwo tuzi aho duherereye. Amazi yose yahindutse icyatsi, ntabwo akiri umweru." Nk'uko byumvikana, hano izi ndege zari zaguye mu mazi, ndetse n'abari bazitwaye ibyo bavugaga ntabwo bari babizi neza, ahubwo baravugishwaga ku buryo n'abashoboraga kubatabara batari kumenya aho baherereye. Aaron Weckert yakomeje yandika ko abayobozi b'ingabo mu kigo cy'aho izi ndege zari zahagurutse basigaye bavuga ibitangaje bitanabaho ko ngo izi ndege zagiye ku mubumbe wa Mars. Kugeza muri iki gihe, inkuru ya Sanji twabonye haruguru niyo yari yaravuze bwa mbere ku ibura ry'izi ndege rishobora kuba ryatewe n'ububasha bw'imanuka cyangwa ubundi bubasha budasanzwe. Mu kwezi kwa kabiri ku mwaka w'1964, ikinyamakuru Agosi cyasuye inkuru bwa mbere yavugaga neza kuri mpande eshatu za Bermuda. Umunyamakuru Vincent Gradis mu mutwe w'inkuru yayise The Deadly Bermuda Triangle, tugenekereje mu Kinyarwanda bishatse kuvuga ngo mpande eshatu z'urupfu za Bermuda. Gradis yerekanye ko indege zo mu kuguruka kwa 19 twabonye haruguru zabuze mu buryo butazwi kandi buteye ubwoba muri mpande eshatu za Bermuda. Gradis yaje kurambura iyi nkuru neza mu gitabo cye yise Invisible Horizon yasohoye mu mwaka w'1965. Kiracyari ikiganiro hambere hanze. Nk'uko mwabyumvise, igice cya mpande eshatu za Bermuda, Triangle de Bermuda, cyamenyekanye binyuriye mu gitangazamakuru. Ntabwo byagarukiye aha gusa, kuko noneho mpande eshatu za Bermuda zaje no kwinjira mu bitabo bitandukanye kandi byakunzwe cyane. Bwa mbere mu bitabo, izina Bermuda Triangle rikaba ryarakoreshejwe na Charles Frambach Barrett. Uyu akaba yari umwanditsi w'Umunyamerika wandikaga cyane ku bintu bidasanzwe cyangwa biteye ubwoba. Mu gitabo cyaguzwe cyane yise The Bermuda Triangle Barrett agaragaza ukuntu mpande eshatu za Bermuda ari igice gikwiye kwitonderwa cyane n'abagikoresha, zaba ari indege cyangwa amato bihanyura. Nubwo Barrett yavugaga ko hari amato n'indege byahuriye muri iki gice, yagaragazaga mu by'ukuri icyaba cyishe inyuma yo kukubura, ahubwo yagenderaga ku byanditswe n'ibinyamakuru twabonye haruguru. Barrett kandi ntiyatindiganyije no guhita agereranya mpande eshatu za Bermuda na Atlantis. Mu mateka no mu bitekerezo by'Abagereki, Atlantis ngo ni ibirwa byari biherereye mu burasirazuba bushyira amajyepfo y'Ubugereki, ni mu nyanja ya Egeya. Ibi birwa bya Atlantis ngo byaba byararengewe n'amazi ahagana muri 336 mbere ya Kristo. Nyamara abandi bahanga bakemeza ko ibirwa bya Atlantis bitabayeho, ahubwo ari ibitekerezo gusa. Mu gitabo cye The Bermuda Triangle Mystery Solved bishaka kuvuga ngo ibitangaza byo muri mpande eshatu za Bermuda byarakemuwe, uwitwa Larry Kuche akaba umushakashatsi mu isomero rya kaminuza ya Arizona muri Leta Zunze Amerika, yavuze ko ibyo Barrett yanditse kuri mpande eshatu za Bermuda bitafatwa nk'ukuri guhamya. Akomeza avuga ko Barrett ari umuhanga koko, ariko rimwe na rimwe akabya mu byo yandikaga maze akabigira ibyanyabyo kandi wenda ari ibitekerezo by'abantu. Kuce akomeza kandi avuga ko ibyo Barrett yanditse ku kubura kw'ibirwa bya Atlantis ndetse akemeza ko ari ukuri byabayeho ari byo kwitonderwa cyane, bivuze ko Larry Kuce atemeranywa na Barrett ku byo yavuze kuri mpande eshatu za Bermuda. Kuce yavuze ko ibyo umunyamakuru Gadis na bagenzi be banditse kuri mpande eshatu za Bermuda ndetse bikaba ari nabyo Barrett yagendeyeho yandika igitabo cye The Bermuda Triangle byuzuyemo ugukabya ibihuha, yewe ngo banabitangaza ntabwo babanje kubigenzura neza. Maze Kuce yanzura avuga ko mu by'ukuri indege n'amato bishobora kuba byaraburiye muri iki gice cya mpande eshatu za Bermuda bitagakwiye kugirwa ibitangaza n'akataraboneka, kuko n'andi hataraha impanuka zibaho buri gihe. Kuce akomeza avuga ko igice cya mpande eshatu za Bermuda
cyahinduwe igice giteye ubwoba mu mitwe y'abantu nyamara atari ko bimeze amato bivuga ko yaburiye ahantu ntabwo ari ukuri kuko n'ababyanditse nta kimenyetso gihamye bagaragaza mu nkuru no mu bitabo byabo ngo aribura cy'indege n'amato byabaye nyamara bakurikirana bakabiburira ibimenyetso ko byaburiye mu gice cya mpande eshatu za Bermuda nk'urugero ni nkuru y'indege yahagurutse ku kibuga cya Daytona Beach muri Florida ikaza kurirwa irengero inyuma byaje gutangazwa ko yaburiye muri mpande eshatu za Bermuda nyamara ntibyari byo kuko abatangabuhamya bayi bayirimo barenga ijana babihakanye ubushakashatsi bwa Larry Kutcher bwaje gushimangirwa na sosiyete y'Abongereza ishinzwe gutanga ubwishingizi bw'amato yitwa Lloyd's London ikaba kandi itanga n'amakuru ku mato n'ingendo zo mu mazi mu kiganiro cyiswe Bermuda Triangle cyahitaga kuri televiziyo y'Abongereza UK Channel 4 mu mwaka w'1992 sosiyete Lloyd's London babajijwe niba koko mu gice cya mpande eshatu za Bermuda haba haraburiye amato menshi nk'uko ibitangazamakuru bimwe na bimwe byo muri Leta Zunze z'Amerika byabyemeje Lloyd's London babasubije ko umubare w'amato wavuzwe ari munini atigeze aburira muri iki gice koko bidatinze kandi igice cy'ingabo za Leta Zunze z'Amerika gishinzwe kurebera umutekano wo ku nkombe z'inyanja United States Coast Guards cyaje gishimangira ibyo Lloyd's London batangaje bongeraho ko ngo umubare w'amato n'indege byatangajwe ko byaburiye mu gice cya mpande eshatu za Bermuda bidasobanutse harimo no gukabya ubushakashatsi bwakomeje gukorwa na Coast Guards bwakomeje kwerekana ko ibyo abanditsi bavuze ku manuka zabereye muri mpande eshatu za Bermuda harimo amabeshyo nk'urugero ni nk'iturika ry'ubwato bwatwaraga peteroli bwa Leta Zunze z'Amerika ryabaye mu 1972 ubu bwato bwitwaga SSVA Fag bwaturitse buri hafi kugera ku nkombe za Texas mu majyepfo ya Leta Zunze z'Amerika nyamara abanditsi bibandaga ku byaberaga mu gice cya mpande eshatu za Bermuda bemeje ko ubu bwato bwaturikijwe n'imbaraga zidasanzwe zo muri iki gice cya Bermuda ndetse umwe muri bo yongeraho ko ngo nta n'umurambo n'umwe wabonetse mu bari mu bwato bose uretse wa kapiteni uriyoboye ubwato basanze yapfuye yicaye afashe itasi y'agakawa ariko mu gihe abo muri Coast Guards bageraga ku bisigazwa by'ubwato basanze imirambo irenze umwe mu gihe byari byatangajwe ko ari umwe wabonetse maze banongeraho ko ubwato SSVA Fag bwaturitse kubera insinga z'amashanyarazi zakoranyeho na peteroli bikabyara umuriro watumye ubwato buturika bitandukanye n'ibyari byavuzwe ko ubwato bwaturikijwe n'imbaraga zidasanzwe zo muri Bermuda Coast Guards bongera yuko aho iturika ryabereye ntaho rihuriye n'igice cya mpande eshatu za Bermuda kuko ryabereye hafi ya Texas ntabwo ari abo gusa batemeranyijwe n'abanditse kuri mpande eshatu za Bermuda kuko abashakashatsi bakaba n'abanditse Ernest Taves ndetse na Barry Singer bemeje ko igice cya mpande eshatu za Bermuda cyakomeje kuba igice cyo kwitonderwa ngo kuko uzuyemo ibitangaza n'imbaraga bidasanzwe bituma amato atabarika n'indege bihahurira nyamara nabo bavuga ko uko ari ugukabya kuko ibera muri Bermuda bibera n'ahandi ku isi Triangle de Bermuda yanditsweho ibitabo byinshi ndetse n'inkuru nyinshi wanasangaga zikunzwe cyane ku buryo nubwo abanditsi babaga bazi ukuri ko ibyo bandika harimo amakabya nkuru batahagarikaga kubyandikaho kubera inyungu babikuragamo gusa ngo n'abashakashatsi bwimbitse babaga bakoze koko nyuma yo kureba ibyo abashakashatsi banditse ndetse nuko batemeranywa kubivuga kuri mpande eshatu za Bermuda noneho reka turebe zimwe mu mpanuka zabereye muri iki gice cya Triangle de Bermuda bivuga ko kandi zatewe n'ibitangaza bibera muri iki gice iracyari Radio Salus tariki ya 4/3 umwaka w'1918 ubwato bunini bwa gisirikare bw'abanyamerika bwitwaga USS Cyclops AC 4 bwari butwaye ibyuma bukaba bwari buvuye mu birwa bya Barbados biri mu nyanja ya Atlantika bwaje kuburira mu gice cya mpande eshatu za Bermuda ndetse n'abari baburimo bose uko ari 39 baburiwe irengero irohama rya USS Cyclops AC-4 ryabaye igihombo gikomeye cyane ku ngabo zirwanira amazi za Leta Zunze z'Amerika inkuru zatangiye gukwirakwira ko ubu bwato bwaruhamishijwe n'umuyaga ukaze abandi bakemeza ko bwarashwe naho abafite imyizere ya Bermuda bakemeza ko ubu bwato bwabuze kubera imbaraga ziba muri iki gice tariki 31 z'ukwa mbere umwaka w'1921 ubwato bwitwa Carol A. Deering babusanze ku nkombe za Cape Hatteras muri Carolina y'Amajyaruguru muri Leta Zunze z'Amerika
ngo igitangaje nuko mubare baburimo bose nta numwe basanzemo ubwato Deering bwubatswe mu mwaka wa 1919 bwari bwa leta zumwe za Amerika nyamara ngo bishoboka kuba ari abajura bo mazi bita pirates bashobora kuba barabwambuye uretse ko abizeraga imbaraga za Bermuda bakomeje kuvuga ko ubwato bwazize ibitangaza bidasanzwe bibera muri mpande eshatu za Bermuda tariki 5/12 umwaka wa 1945 itsinda ry'indege 5 z'intambara za leta zumwe za Amerika ryiswe Flight 19 cyangwa ukuguruka kwa 19 ryagize gutya rirabura izi ndege z'intambara 5 zari myitozo ejuru ya mpande eshatu ya Bermuda ubundi byari biteganyijwe ko nyuma yo guhaguruka ku birindiro byo mu mazi bya leta zumwe za Amerika byarahitwa Fort Lauderdale mu nyanja Atlantika izi ndege zagombaga kwerekeza mu burasirazuba nk'umurometero bisaga 200 nyuma zikerekeza mu majyaruguru mu rometero 95 maze zigahindukira zigaruka ku birindiro nyamara ngo izi ndege ntizigeze zigaruka ku birindiro dore ko aho zakoreraga iyi myitozo hari hejuru ya mpande eshatu za Bermuda uku kubura kwatangajwe bwa mbere n'abashakashatsi bo mu kigo cy'ingabo zirwanira mu mazi cya leta zumwe za Amerika US Navy nyuma y'iribura ry'izi ndege ryashigishije cyane igisirikare cya leta zumwe za Amerika hateguwe indi ndege yitwa PBM Mariner yari ishinzwe gushaka izi ndege iyi ndege yarimo abantu 13 nayo yagize itya irabura kuko nyuma yo kugenda kwayo itigeze igaruka ubwato butwara petroli nabwo bwari hafi yaho ibi byose byabereye ubwo ni muri mpande eshatu za Bermuda nabwo bwagize butya buraturika abanyamateka bemeza ko ababibonye ngo kuri uyu munsi hahushye umuyaga mwinshi hejuru ya Bermuda ndetse ngo ibihe by'ikirere biba bibi cyane muri iki gice izi ndege 5 z'intambara za leta zumwe za Amerika zabaye ibyamamare nyuma yo kuburira hejuru ya Bermuda zikaba zimwe muzitangirwaho urugero mu gihe bamwe baba bari gusobanura ko muri mpande eshatu za Bermuda hari ibitangaza ndetse n'imbaraga zituma bimwe mu bikoresho bibura nta kibiteye kigaragara nyuma kandi ntibinabonerwe irengero tariki 30 z'ukwa mbere mwaka wa 1948 indege ya kompanyi y'abongereza British South American Airways BSAA yitwaga Star Tiger ikaba yarivuye mu mujyi wa Santa Maria uri mu birwa bya Azores bya Portugal yerekeje mu birwa bya Bermuda ngo ntabwo yigeze igera iyo yari igiye ahubwo yagize icya irabura ndetse n'abarimo bose uko ari 31 nta wigeze aboneka nyuma y'umwaka umwe gusa iyi ndege ibuze hari tariki 17 z'ukwa mbere mu mwaka wa 1949 indi ndege ya British South America Airways BSAA yitwaga Star Area yahagurutse mu birwa bya Bermuda yerekeje mu rwa mukuru wa Jamaica Kingston nyamara nayo ntiyagezeyo kuko ngo yaburiye hejuru ya mpande eshatu za Bermuda n'abari bayirimo bose uko ari 20 ntihagira uwongera kuboneka yaba ari muzima cyangwa yapfuye nyamara izi ndege zombi zo mu bwoko bwa Avrot Doll zabuze mu buryo bumwe abashakashatsi bemeza ko zabuze bitewe n'amakosa y'abari baziyoboye ngo kuko mbere yo guhaguruka ku bibuga aba bari baburiwe ku kirere kitameze neza kubera umuyaga utari woroshye wari uri guhuha mu gice cya mpande eshatu za Bermuda gusa abapilote babemeje ko batari bugendere ku butumburuke burenze metero 310 mu rwego rwo kwirinda uyu muyaga izi ndege zombi zatwaraga abagenzi zikaba zarabaye zimwe mu zanditsweho byinshi ndetse zinafasha bamwe mu gukabiriza imbaraga za mpande eshatu za Bermuda tariki 28/12 umwaka wa 1948 indege y'abagenzi yo mu bwoko bwa Airborne DC-3 yavaga mu mujyi wa San Juan muri Puerto Rico yerekeje Miami hombi ho muri Leta Zumwe za Amerika yaje kuburirwa irengero abari bayirimo bose uko 32 ntawigeze aboneka gusa kugeza n'ubu ntawuzi icyateye iribura nubwo abandi bashakashatsi bo babyemeza batabishidikanya ko ari imbaraga zo muri mpande eshatu za Bermuda zayikuruye tariki 28/8 umwaka wa 1963 indege ebyiri za Leta Zumwe za Amerika harimo iyi ntambara ya US Air Force n'indi yo mu bwoko bwa KC-135 Stratotanker ishinzwe kongera amavuta izindi ndege mu gihe ziri mu kirere zaguye mu nyanja ya Atlantika hejuru ya Bermuda mu gihe abashakashatsi bamwe bemeza ko izi ndege zazize imbaraga zo muri Bermuda nyamara mu bushakashatsi bwakozwe na US Navy akaba ari igice cy'ingabo za Leta Zumwe za Amerika zirwanira mu mazi bwo bwemeje ko kubw'impanuka izi ndege zombi zakuranyeho maze zikabura uburinganire ubwo zombi zikagwa mu bice bitandukanye by'inyanja ya Atlantika ngo ku buryo aho zaguye harimo intera ya kilometero 260 hagati yazo
hombi kandi akaba ari muri cya gice kitazwi cya Bermuda kuba indege zimwe na zimwe zaraburiwe irengero hejuru ya Bermuda ngo bitewe nuko itumanaho ryazo n'abari kuyuga zabaga zagurutseho byahitaga ricika kuba kandi amato amwe namwe yaragiye aburirwa irengero nta mpamvu andi agasangwa ku nkombe ziri hafi ya mpande eshatu za Bermuda ameze nka yambuwe byose bigaruka ku bushakashatsi bwakorewe muri iki gice bugasanga gitunze gaze nyinshi ndetse ngo kikaba gifite rukuruzi yo mu butaka ituma indege zigeze muri gice zibura uburinganire ndetse na moteri igakwama gusa rari kuce we ntiyemeranywa nabyo kuri we ngo izi ndege zakoze impanuka bitewe n'ibihe bibi kubura amavuta maze itumanaho rigacika bitewe n'intera yabaga iri hagati yaho zabaga zigeze naho zahagurutse naho amato yaburiwe irengero bikavuga ko ari irukuruzi yo muri Bermuda yabiteye kucewe yemeje ko amato yaburiye muri mpande eshatu za Bermuda yazize ibihe by'ikirere byabaga bitari byiza naho mu kuyaburira irengero burundu bigaterwa nuko mu kuyubaka babaga barayubatse nabi cyangwa hari ibikoresho bimwe na bimwe bifasha kubona ubwato mu gihe buramye byabaga biburamo Komisiyo ya Leta Zunze Amerika ishinzwe iperereza ku bibera mu mazi yunga mu rya kuce ko ibyanditswe na Charles Barrett ku gitabo cye cyanangurishijwe menshi The Bermuda Triangle birimo gukabya cyane ngo Barrett akaba yarirengagije ko amazi y'inyanja ashobora guhinduka bitewe n'ikirere maze amato akarwama ndetse yirengagiza ko iyo ikirere gihindutse umuyaga ukaba mwinshi indege nazo zibura uburinganire bikaziteza impanuka ubushakashatsi bwakozwe na Anatol Nestelov akaba umurusiya ukora muri Academy y'Uburusiya ishinzwe gucukumbura ibya siyanse yakoze byinshi ku mazi afite gazi nyinshi muri yo maze avuga ko iyo amazi afite gazi nyinshi iyi gazi irekora utuntu tumeze nk'udupurizo dutuma ubwato banyuze bubura imbaraga zo gukomeza kugenda bikarangira buruhamye iyi gazi metani kandi bituma icyo bita massive volumique mu kirere igabanuka maze bigatera indege ziri kunyura muri iki gice zibura uburinganire buhagije na moteri zazo zikagira ubwo zihagarara ubwo nta kindi kiba gisigaye uretse kugwa mu mazi nk'ibuye rivuye mu kirere nyamara kugeza n'ubu ubushakashatsi bwa Nestelov nta bundi bwari bwagaragara buhamanya nabwo cyangwa ngo ubwuzuze igice cya mpande eshatu za Bermuda cyakomeje kuba igice cy'ibitangaza igice cyo kwibazwaho igice gitinyitse yewe cyanditswe n'igice cy'urupfu bitewe n'ibyakomeje kucyandikwaho Rari kuce wiyemeza ko ibi byose byakomejwe n'abanditsi b'ibitabo ndetse n'abanyamakuru ngo kuko nyuma yo kubona ko ibyanditswe kuri izi mpande eshatu bikundwa cyane byatumye abategura amafilime n'ibyegeranyo bica ku mateleviziyo abandika ibinyamakuru n'ibitabo abaririmbyi n'abandi bakora byinshi kuri Bermuda nyamara mu rwego rwo kubona abakiriya benshi bagashyiramo n'amakabya nkuru Radio Salus Inyamagabe ni kuri 97 FM Ikinyamakuru The New York Times cyo cyanzura kivuga ko niba koko mpande eshatu za Bermuda zihuza ibirwa bya Bahamas ibirwa bya Puerto Rico ndetse n'ibirwa bya Bermuda ubwabyo nta kimenyetso na kimwe kigaragaza ko iki gice haburira amato n'indege ngo bitewe na rukuruzi na gazi ngo kuko bihabera bibera no mu zindi nzira z'amazi hirya no hino ku isi byonyine icyambu cya Freeport muri Bahamas giherereye muri mpande eshatu za Bermuda kikaba gihuza zimwe mu nzira z'amazi zikoreshwa cyane ku isi iki cyambu kandi gifite n'ikibuga cy'indege kigaho byibura indege 150 mu mwaka ndetse n'abamukerarugendo barenga miliyoni imwe ku mwaka basura iki kirwa ibi byose byerekana ko nta kibazo kiri mu gice cyiswe mpande eshatu za Bermuda Triangle de Bermuda cyangwa Bermuda Triangle amateka akomeza kugaragaza ko muri mpande eshatu za Bermuda haburiye amato atabarika n'indege nyinshi nta mpamvu igaragara yatumye kandi ibi byose bibura ibi bikaba byaramenyekanye cyane bitewe nuko iki ari igice gihuza inzira z'amazi z'ibihugu bikomeye nyamara nk'uko twabibonye mu kiganiro cya none usanga muri izi nkuru hazamo no gukabya mu rwego rwo kubona abazisoma benshi gusa abandi bashakashatsi bo bakaza bemeza ko ibyatangajwe byinshi kuri Bermuda nta bimenyetso bihamye bifite kuko nta bushakashatsi bwimbitse aba babyandikaho baba barakoze by'ukuri ikiganiro cya Rehambere hanze Giovanni Mauro wakiguteguriye ni nanjye wakikugejejeho ndabakunda muhorane amahoro n'amahirwe mu izina ry'umuryango wa mugari wa Radio Salus nanjye ndabashimiye iyo cyari ikiganiro hambere hanze twagezwagaho na mugenzi wacu Giovanni Mauro witahiye ntituzamwibagirwa kuko ibikorwa yakoze byasigaye muri rwibutso mu mitima yacu akomeza aruhukire mu mahoro mugire ijoro rihire kurikira ikiganiro hambere usobanukirwa amateka y'u Rwanda kirwa amateka y'u Rwanda kirwa amateka y'u Rwanda kirwa amateka